Nigeze gusengana n'umuntu mu mwaka washize, tugiye gusenga, Imana iramubwira ngo ndi Imana imukoreye ubukwe kandi azatangaza abantu benshi. Hari umukobwa umwe w'amanuzi twari turi kumwe, tuvuye mu buvumo, aramwitegereza, arangije aramureba ngo: "Ariko urabizi runaka, ngo kubona Imana yagukoreye ubukwe ngo ni nko kubona ikimasa cyabyaye." Ibintu urabyumvise? Ngo buriya runaka waguhanuriye ntabwo yari yavangiwe. Ndagiye ndabwira nti: "Ni ukuri kw'Imana nkorera yandemye, nta ruhare mbigizemo." Yandemye papa nta ruhare abigizemo cyangwa mama, akisanga yabyaye Julienne. Ni ukuri ko yampamagaye, mbihanuye mpagaze mu kirere cy'ijoro, Imana ivuganye nanjye ngo iguhaye ubukwe kandi izaguha umugabo mwiza, atari umugabo w'abandi, iguhaye umusore. Ndaramwitegereza, areba ko we yize yabuze umugabo, abona ko avuka n'iwabo hakomeye, ntibakurikiye ubutunzi, ariko abonye ko ibyo byose babifite, asanga nta n'uwabikurikiye byibuze ngo ajye kumurambagiza. Yumva isezerano Imana ihaye umukobwa, kandi umukobwa nta nubwo ari nawe ashobora kuba azadukurikira, nawe aranabizi ko nkunda no kubivuga. Arangije areba umukobwa yagiraga akajipo kamwe ka London, inkweto yari afite zari inkweto z'igihumbi, noneho no gusokoza umusatsi manza nta gisokozo yagiraga, ariko Imana ntabwo ikangwa n'ibyo byose. Ni ukuri. Aramwitegereza guhera ku mano ye kugera hejuru, ngo kubona bakoze ubukwe ni nko kubona ikimasa cyabyaye. Ndagiye nabwe nari kureka nze nkubaze: wigeze ubona ahantu ikimasa cyabyaye? Ndangije ndamubwira ngo twamaze kumenya ko Imana itabara itarebye ku miryango, ko Imana itabara itarebye ku mashuri, Imana itabara itarebye ku buranga cyangwa igihagararo. Ni ukuri. Yes, reka mbasuhuze abakunzi ba Concorde TV Show aho muherereye hose mu Rwanda, mu ntara enye ndetse no mu mujyi wa Kigali. Abari mu mahanga mwumva Ikinyarwanda, ndabasuje. Imana y'amahoro nibane namwe kandi bahe umugisha. Nk'ibisanzwe, ndatuma Imana Concorde. Reka mfate umwanya ngo ushimire wowe wakanze subscribe ukadushyigikira, tukaba tukuba umuryango mugari. Nawe ugiye kubona iki kiganiro ubwo bwa mbere ukayikanda, ngusabiye umugisha. Icyo nabasezeranije ni ukutabicisha irungu, niyo mpamvu mba nafashe urugendo nkajya kwirebera abakozi b'Imana batandukanye. Uyu munsi ndi kumwe na Mukeshimana Julienne, Mama Kirabo, Mama Gift. Yego mubyeyi. Ndakumva cyane. Imana iguha umugisha. Urakoze cyane. Ko naguhamagaye ukanyitaba, harya agenda wahamagaye undi? Nagombaga kukwitaba kuko birakunda. Ni njye waguhamagaye, ni wowe wampamagaye? Twahamagara, ndavuga ngo twashakanye, twahamagaranye, kubera ko impamvu mvuze ngo twahamagaranye, iyo uza kumpamagara ntabishaka ntabwo nari kukwitaba, ariko kubera ko wampamagaye nkakwitaba, twashakanye. Hari icyo bitwaye se? Ariko njye njya Imana, urumva, njya Imana umwaka maze kuri YouTube, Imana yampaye ibyishimo, urumva? Ni ukuri pe, gutya tuba turi guseka, hari abantu babyifuje bakagira ute, bakabibura, ni ukuri. Ariko twe turashimira Imana ko yabiduhaye. Yewe, ndavuga ngo mfite impano yo guseka, Ni ukuri. kubera ko n'ubushize narababwiye ngo mfite impano yo guseka kubera ko nasanze nta gahinda k'agasirimu gahari. No kwiga umuntu arakarira iyi si, Zose. ubundi byatanga iki we? Nta kintu na kimwe byatanga. Ntacyo. Ahubwo Asikiwe. twakwisekera. Tujye twisekera. Kubera ko no guseka byongera iminsi yo kurama. Kandi guseka hari igihe byongera bikakugaruramo icyizere, ukongera ukagira gucya ku maso kandi wari wijimye. Umuntu wese ntagucishemo ijisho. Iyo ngeze aho ngaho kutagucishamo ijisho, hari ukuntu ugera mu kibazo Imana ikakureba nayo, navaho n'ibikudefana, sinzi ukuntu nabikubwira. Hari ukuntu ugera mu kibazo Imana yonyine yakureba ikabona uri uwo gutabarwa, ariko igihe cyo gutabarwa igihe kitaragera ikaguhisha. Uko guhisha, porofeti Innocent twaganiye kare, ambwira ukuntu Imana ijya itera umukene ikinya. Ikamuhisha nyine. Yewe, ikaguhisha gutyo, ukabona abandi bari kurya inyama, ukarya ibishyimbo, ukumva bimeze neza cyane. Kandi wowe n'ibishyimbo ukabibura. Cyane. Kandi ukagira umubiri mwiza, ukanambara na London yawe ukaberwa, babyita gukubita yegetseho. Cyane kabisa. Julien, Karame. reka ubanze udusengero, Imana tuyobore, ni ukuri. Mana, mu izina rya Yesu, uri Imana y'amahoro, uri yo kwizerwa, izina ryawe nirishimwe. Urera kandi urakiranuka, kandi namaze kumenya ko uzegerwa n'abera. Turi muri aya materaniro, ndagutumiye ngo uzubane natwe, Mana Data n'Umwuka Wera, biganze ku buzima bwacu no kuri twe. Izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro. Kiruta byose, duhangamiye gukora kwa Satani, duhejeje Mu imbaraga izina rya z'ikuzimu. Yesu. Ntunyemerere abadukurikiye bose uhaze kwifuza kwabo. Hadukurikiye buri muntu wese afite icyifuzo gitandukanye n'icya mugenzi we, ariko waravuze ngo tugukoreze amaganya yacu yose kuko wita kuri twe. Ntunyemere aya materaniro yabonekemo nk'Imana kandi udusubize kubera ko ushobora byose. Waravuze ngo ntabwo uzaduseza rubanda. Kabiri uravuga ngo nutwumva ntabwo uzatwumvira ubusa, ahubwo uzahumura ibikomere twakomeretse ku buzima bwacu. Ntunyemerere utwomore kubera ko turi amahanga atandukanye, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urakoze ko ugiye kutubera Imana, twemeye kukubera abana, mu izina rya Yesu. Amen. Oh, Imana itubere umubyeyi, natwe twemeye kuba abana. Imana itubera umubyeyi, natwe twemeye kuba abana. Yego. Yego. Julien, ufite mama wawe? Ndamufite Na papa cyane. wawe? Bose. Bose? Bose. Ah, Imana ishimwe. Ujya ubona iyo umuntu ari imbere y'umubyeyi. None bibaze ngo ababyeyi baba bameze bate? Ngiye nigeze nkubwira ngo agakiza Julienne narakonje. Buriya nta kintu gisa nko kugira umubyeyi ukijijwe. Noneho bwacya mu gitondo akaba ati: "Uzi ko neretswe ibyawe?" Akavuga ati: "Ariko nari neretswe ibyawe." Uzi ukuntu muhita mwuzura umwuka, ukumva niryo joro rya mbere. Buriya niba ari umunezero ubaho kuri iyi si, ni ukuzura umwuka. Noneho akarusho, ukuzura umwuka muri abantu barenze batatu mu nzu cyangwa batanu. Ni ibintu byiza cyane. Ibyo ngibyo rero nibyo biri kuri Julienne. Ntabwo ushobora kubyumva. Nari mvuze ngo nimba ari ikintu cyiza kibaho, ubutunzi bw'isi bwakunezeza n'ibindi byose ntashatse kurondora byakunezeza, ariko ikintu gitera umunezero wa mbere kibaho ni ukuzura Umwuka We, kandi ukawuzura uvuga Imana yawe bwite, utumvanye abandi, uvuga Imana utari gushakisha, uvuga Imana original ikurimo, utarayumvise mu nzira ugenda, utarayumvise kuri TikTok, ukavuga Imana yakoze imirimo yawe ku bwawe bwihariye, ukavuga Imana yagutabaye ufite umubyeyi yaretse kugutabara, ukavuga Imana yakwambitse wari wambaye ubusa. Hanyuma wamara kuyivuga, ukuzura umwuka ntacyo ubibangikanyije, kururukira muri wowe, kavuga ngo izakugirira neza ariyivuze, kavuga ngo nzagutabara ariyivuze. Ndagira ngo nkubwire ngo nta munezero urenze uwo nguwo. Nicyo kintu gikomeye. Ubundi mu kiganiro gishize naravuze ngo umuntu wese usenga cyangwa wamenye Imana azaharanire gukora ikintu kizatuma Imana imwemera kuruta ko Julienne yamwemera. Ntabwo ubyumvise. Naravuze ngo umuntu wese uzi imbaraga z'Imana no gukora kw'Imana azaharanire gukora ikintu kizatuma Imana imwemera kuruta uko yakwemerwa n'umuntu. So murabyumvise koko? Ndabyumvise. Iyo Kansubiremo. Imana tasi ene tayasire, iyo Imana imaze kukwemera, ikwemeza abatarakwemeye. Ni ukuri. Iyo Imana imaze kukwemera, iguha agaciro aho waburiye agaciro. Iyo Imana atasisi ene tayasire zogredo sase, iyo Imana imaze kukwemera, ikwambutsa uruzi utari gushobora kwiyambutsa. Kubera iki? Wakoze ikintu kinezeza Imana, cyangwa se wakoze ikintu gituma Imana ikunezererwa kuruta uko wakwizera umuntu. Muri njyewe bivuze neza, aravuga ngo abiringiye abantu barabahemukira, kandi wabahanga amaso bakagukoza isoni. Hari umuntu umwe wigeze kumpamagara mu gitondo, arambwira ngo ni ukubera iki abantu basenga Imana cyane bageragezwa kenshi? Ndamubaza ngo bimaranye igihe kingana iki? Arambwira ngo mbibonye mu bantu benshi, abantu bavuga Imana bageragezwa kenshi. Uzi ijambo namusubije? Namubwiye ngo impamvu bageragezwa, natanze urugero ku giti, ndavuga ngo umuntu wese urimo imbuto arageragezwa. Kubera iki? Igiti cy'umwembe cyangwa se voka, iyo kirimo umwembe weze, umwana ahanyuze agerageza guteramo ibuye. Umugabo nawe agira ipfa rya mbuto ari kubona muri cya giti. Umugabo na umubyeyi nawe akifuza kujya kuri iyo mbuto iri muri icyo giti. Kubera iki? Nta burebure afite bwo kugera kuri ya mbuto, aratoragura ibuye yajugunye muri cya giti. Ufite inkoni atera kugira ngo imbuto ihanuke. Ndagera amubwira ngo ahubwo igisabwa ni uko wasenga Imana ikaguha imbaraga bateramo amabuye hagahanuka imbuto yeze. Kubera iki? Iyo hahanutse imbuto iteze, irangirika, nta mumaro ugirira wa wundi uyihanuye, ndetse ntiguma no mu giti. Ahubwo Imana iguha imbaraga. Ntabwo byumvise. Imana iguha imbaraga kugira ngo nibatera imijugujugu hamanuke imbuto yeze, iteze isigare mu giti. Haleluya. Mvugira ngo amen. Amen. Ni ukuvuga ngo ntabwo kugeragezwa k'umuntu ukijijwe ari uko aba ari umupagani, ahubwo baba barwanya ikikurimo. Kubera iki? Baba babona ko ikikurimo bo nta kintu kibarimo. Ntabwo ari Julienne barwanya, ahubwo barwanya ikindimo, kuko bo ntacyo bafite. Niyo mpamvu benshi bageragezwa. Ariko muri byavuze ngo ubwo Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara. Hallelujah. Kandi nkavuga ngo gutinda kw'isezerano, kavuga ngo Imana yaravuze ngo none byara, niko kurama kwawe. Ntuzatenga Imana yaravuze ngo umwaka warashyize, ngo ibiki n'ibiki, niko kurama kwawe. Hari igihe Imana igukereza, ariko mu minsi mike ikagutegera. Nk'ubu nkajya mu minsi mike ndi kwitegura gutegerwa n'Imana. Ntabwo byumvise. Uri gukunda kugira ute? Nari mvuze ngo mu minsi mike, ejo cyangwa ejo bundi cyangwa n'indi minsi, ndi kwitegura gutegerwa n'Imana. Kubera iki? Yari gukereje. Birashoboka ko hari aho yadukereje. Mu ruhande rwawe udukurikiye, ntitaye mu gihugu urimo, ntashatse kuvuga, nimba hari icyo Imana yagukerejeho, itegure gutegerwa n'Imana. Nimba hari icyo wavuganye n'Imana, igutegere turi gusenga. Nimba hari ibyo yagusezeranije, igutegere turi gusenga. Hagira ibyo Imana ikura mu nzira, aleluya. Amen. Hanyuma ibiranga kuva mu nzira irabikoresha impanuka. Ntabwo byumvise. Ndi kubyumva. Nkunda kuvuga ngo Imana y'amahoro nimba yaravuganye nawe, no kubikora izabikora. Kandi iyo ngeze kuvuga ngo Imana igutegere, Imana yihutisha imodoka izanye ibisubizo byawe. Hallelujah. Hanyuma izanye ibibazo ku buzima bwawe ikora impanuka. Urabyumvise koko? Subiramo neza. Nari mvuze ngo Imana y'amahoro iki nzira yihutishe imodoka izanye ubutabazi wawe, imodoka izanye ubutabazi kwa Julienne. Hanyuma iyo yari izanye ibyo kuducogoza cyangwa se iy'ibibazo, iyikoresha impanuka itaragera muri 1/2. Niba ivuye i Kigali So murabyumvise ije hano koko? i Musanze. Niba ivuye i Kigali ije i Musanze, itari yagera, haleluya, haleluya, itaragera i Shorongi, ikora impanuka muri ariya makorosi. Ariko niba izanye ubutabazi, isegonda imwe igera iwawe mu rugo. Mvugira ngo amen. Amen. Mvugira ngo amen. Amen. Imana ikirisa ibinyantege nke, igakoza isoni ibinyembaraga. Nicyo namaze kumenya kandi nasobanukirwa, haleluya. Amen. Nari mvuze ngo, ariko muranyumvise? Yego. Imana ikirisha ibinyantege nke, igakoza isoni ibinyembaraga. Wakwibaza ngo ibinyantege nke yakirishije ni ibi? Yakirishije ibinyantege nke nka Julienne hawagarukiye mu wa kabiri primaire, aleluya. Amen. Ikoza isoni abari barize amashuri bagahabwa na diporome. Si bahari se? Hari abazibitseho babaye mayibobo, hari abazibitseho atazi no kwigurana ipantaro y'5,000, hari uyibitse atazi, ariko haleluya. Amen. Hari uyibitse atazi no kwigurira amavuta y'1000 kandi yibitseho diporome. Ariko Yesu yadukijije umwaka. Haleluya. Haleluya. Amen. Imana itugirire neza. Uyu muntu rero wambaje ikintu, wambwiye ni ibuka Esiteri yari insuzugurwa. Kandi Bibiliya itubwira neza ngo iyo Esiteri yari imfubyi. Amateka rero uyasomye yaratubwiye ngo yarezwe na nyirarume ariwe Moridekayi. Kandi n'uwo nyirarume yari nyagupfa, tubivuge muri ubu buryo. Abo muzamu. Nta mikorere yagiraga, nta kazi yari afite usibye gukorera abandi. Ariko icyo bari bibitse, yari bibitseho Nzayimana yonyine gusa. Haleluya. Amen. Bagendanaga Nzayimana, ibibazo byafata, ariko hari icyo Imana yavuganye natwe. Esiteri akajya gusenga, Imana ikamubwira ngo izamugirira neza, nzakwicazanya n'abakomeye, nzakugeza ahantu hakomeye, nzaguha ijambo. Hanyuma abandi bakwitegereza ati harabura twebwe bazima, uyu nguyu utazi gukaraba, uyu, aleluya, uyu wishwe n'amavunja azatabarwa biciye mu zihe nzira? Ariko nari nkuzaniye ijambo rivuga ngo Imana y'amahoro ntabwo ireba aho utuye, nta nubwo ireba aho uvuka, nta nubwo ireba ko wize cyangwa utarize. Ikipfa ni uko yavuganye nawe, kandi icyo yavuganye nawe no kugikora izagikora. Ntabwo yita ko washatse neza, ntabwo yita ko utashatse, ntabwo yita ko uri mu kode cyangwa uri mu nzu yawe bwite ukaba na landlord, oya, ahubwo icyo yitaho ni umutima umenetse. Ni ukuri. Mvugira ngo amen. Amen. Esiteri bitubwira neza ngo yaciye mu ikosi rikomeye, aca mu butayu bukomeye, yajyana na nyirarume, Imana ikabwira ngo nzabagirira neza, barebeshe amaso y'umubiri bakabona nta nzira. Ni ukuri. Si urabyumvise? Ndabyumvise, barebesha amaso y'umubiri akabona nta nzira. Barebeshe amaso y'umubiri bakabona Julienne ntatabarwa. Ariko hari icyo yavuganye nanjye. Ni ukuri. Mvugira ngo amen. Amen. Nigeze gusengana n'umuntu mu mwaka washize, tugiye gusenga, Imana iramubwira ngo ndi Imana imukoreye ubukwe kandi azatangaza abantu benshi. Hari umukobwa umwe amanuzi twari turi kumwe, tuvuye mu buvumo, aramwitegereza, arangije aramureba ngo: "Ariko urabizi runaka," ngo "kubona Imana yagukoreye ubukwe," ngo "ni nko kubona ikimasa cyabyaye." Ibintu urabyumvise? Ngo buriya runaka waguhanuriye ntabwo yari yavangiwe. Ndagenda ndabwira nti: "Ni ukuri kw'Imana nkorera yandemye, nta ruhare mbigizemo." Yandemye papa nta ruhare abigizemo cyangwa mama, akisanga yabyaye Julienne. Ni ukuri ko yampamagaye, mbihanuye mpagaze mu kirere cy'ijoro, Imana ivuganye nanjye ngo iguhaye ubukwe kandi izaguha umugabo mwiza, atari umugabo w'abandi, iguhaye umusore. Ndaramwitegereza, areba ko we yize, yabuze umugabo, abona ko avuka n'iwabo hakomeye, ntibakurikiye ubutunzi. Ariko abonye ko ibyo byose babifite, asanga nta n'uwabikurikiye byibuze ngo ajye kumurambagiza. Yumva isezerano Imana ihaye umukobwa, kandi umukobwa nta nubwo ari nawe ashobora kuba azadukurikira. Nawe aranabizi ko nkunda no kubivuga. Arangije areba umukobwa yagiraga akajipo kamwe ka London, inkweto yari afite zari inkweto z'1000, noneho no gusokoza umusatsi manza nta gisokozo yagiraga. Ariko Imana ntabwo ikangwa n'ibyo byose. Ni ukuri. Aramwitegereza guhera ku mano ye kugera hejuru, ngo kubona bakoze ubukwe ni nko kubona ikimasa cyabyaye. Ndagiye nabwe, ariko reka nze nkubaze: wigeze ubona ahantu ikimasa cyabyaye? Ndangije ndamubwira ngo twamaze kumenya ko Imana itabara itarebye ku miryango, ko Imana itabara itarebye ku mashuri, Imana itabara itarebye ku buranga cyangwa igihagararo. Ni ukuri. Mpita nibuka ijambo rivuze ngo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Ni ukuri. Ndavuga ngo: "Mana, nimba ari wowe uvuganye nanjye kavuga ngo nimbwira umuntu ibi bintu, ndaguhamagariye muri uyu mwaka, nirengagije ibyifuzo byanjye." Haleluya! Amen. Hari igihe kibaho ukareka ibyawe ukazirikana abandi. Kubera iki? Bitewe n'ubuhanuzi Imana ikunyujijemo. Nshingiye kari njyewe uvuganye nanjye ukanyemerera ko mbivuga, nirengagije ibyanjye byose, nkeneye ko utabara uyu mukobwa tugihari. Ni ukuri. Mana yanjye, mbaza ngo byagenze bitariho? Byagenze. Iyo ugiye kubara inkuru, umuntu ukubwira ngo tukagira inkuru. Kagira inkuru Julienne, ewe we, bwaratashye. Ndagira ngo nkubwire Hari ngo nta jambo Imana ivuga ngo rihere. niba hari icyo wavuganye n'Imana, Imana izabikora. Ni uko. Ubushize nakoze ikiganiro, ndakubwira ngo nta muntu witambika umugambi w'Imana. Ntawe. Kandi umugambi w'Imana aho ugomba guca urahaca. Umugambi w'Imana, njyewe Julienne namaze gusobanukirwa ko nta pardon ugira. Ikindi, umugambi w'Imana aho waba uhagaze hose, icyo waba wari igihe cyose, ntushobora kuwambika amapingu ngo uzawubone. Oya. Ahubwo umugambi w'Imana usohora ku muntu Imana yavuganye nawe. Mvugira ngo amen. Amen. Kubera ko byari mu mugambi w'Imana rero, nasengeye umukobwa, ari ukwiriza twariyirije, ari ukwiraza twariraje, ari ubuvumo twarabusenze, Imana ikavuga ngo ni njyewe wavuze, no kubikora nzabikora. Haleluya. Imana irangije itabara umukobwa. Mvugira ngo amen. Amen. Umusore areba ikiganiro yiyicariye hari i Kigali, arangije ati: "Nkeneye nimero ya runaka." Atari ko runabiti? Undi ati: "Ni byiza." Amen. Si ubu mbivuge cyangwa ntimbivuge? Bivuge kuko birafasha abantu. Arangije aramubwira ati: "Nshingiye Imana ikurimo, namaze kumenya ko Imana usenga ishobora byose." Undi ati: "Bimeze bite none?" Ati: "Narivuje byaranze, nawe n'uburwayi runaka, banjyana hanze biranga, arambwira ngo nintegereze kuyipfira." Uzi iyo Imana igiye gukora ikintu, navuze ngo ikirisha ibinyantege nke igakoza isa n'ibinyembaraga. Ni ukuri. Iri jambo rirumva bene byo, nimba atari ibyawe ntushobora kuryumva. Arangije arabanga: "Ariko nshingiye Imana numvise ikurimo, nizeye ntashidikanya ko ndambura ibiganza ndakira." Yari umusore ufite imyaka 23. Umukobwa aragenda aramubwira ati: "Rero ngewe ntabwo mfata urugendo wongeye gusengera abantu iwabo, uzafata urugendo uzi iwacu bakuzane ngo usengere kandi uzakira." Umusore baramuzanye, umukobwa kuko kwizera yari afite. Ariko reka nze nkubwire, uzi kwica umudayimoni uhaze ufite n'isezerano ribyibushe. Umuzima arapfa, ntazongere kugaruka. Nari mvuze ngo kwica umudayimoni uhaze ufite n'isezerano ribyibushe, ugendana n'Imana atari bya pirate, arapfa ntazongere kuzuka. Ahageze aragira ngo: "Mana wavuganye nanjye ko nindambura ikiganza ku murwayi azakira," n'uyu munsi yubahisha. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana yakoze imirimo n'ibitangaza ku muhungu, arakira. Arangije aravuga ngo: "Nshingiye kuko wantayeho umwanya wo kunyitaho, none ko nagukunze bimeze biti?" Aleluya. Amen. Kandi umuhungu yari yarize. Sinzi amashuri nakubwira yize aho yagarukiye, ariko ninkubwira ngo yarize, Yarize. umenye ko yari yize. Noneho umukobwa nimba na Julienne yagarukiye mu wa kabiri, manza batarageze no mu wa mbere. Ariko ntabwo Imana yitaye kuri icyo. Imbaraga. Umukobwa ati: "Se urankunda ushingiye ku ki?" Hari ukuntu wireba n'umuntu yabikubwira ukagira ni blague Yego pe. cyangwa ari gutebya. Haba ati: "Ngende sérieux, ndagukunda." Undi ati: "Ego se?" Ati: "Saa dusenga Imana ica inzira, hanyuma baturambureho ibiganza." Umukobwa ati: "Sawa, niba unkunda nanjye ngira gute? Ndagukunda." Tayari bahita batangiza ubukwe. Ariko ndagira ngo nkubwire, kugeza uyu munsi Imana icyo yavuganye nawe yaragikoze. Ni ukuri, ntabwo. Yamuhaye umugabo mwiza, ariko sinzi niba muri kubyumva. Nteze amatwi. Imwubakira urugo rwiza. Uyu munsi arahetse, uyu munsi afite abaja n'abagaragu, kandi umugabo we nawe yitwa boss muri leta. None se uri kugira ngo iyo atabaye uwo nguwo yabura ite ko kutabara? Nshuti yanjye, twari turi ku nkuru ya Esiteri rata. Hanyuma Esiteri arasuzugurwa. Twihuse, igihe kigeze umwami yumva yageze mu gihe cy'izabukuru, aravuga ati: "Nanjye ngomba gushaka umukobwa mwiza nkunda." Arangije, haleluya, Amen. ahamagara abamutwara siboka nifatira mu rurwa rugero, ahamagara muri ba mudugudu, aravuga ngo: "Mugende mu mpinga z'imisozi z'iwanyu, muhamagare abakobwa bose bariyo, mubabwire ngo uyu munsi hari igiterane cy'umwami." Nari mvuze abakobwa gusa. Ariko turi mu mwanya wo gusenga. Hari ukuntu uhita wakora Esiteri ugahita ushyiraho Julienne, wakora Esiteri ukahashyira Manuel, wakora Manuel ugashyiraho Damascene, bitewe n'ikibazo ufite. Wahakura Esiteri ukahashyira Concorde. Haleluya, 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 yego. Igihe kigeze abayobozi baragenda tasi enetaya mu mpinga z'imisozi z'iwabo, baravuga ngo iyi tariki ni ubutumire bw'umwami, nta nubwo ari ryari itegeko. Ba mukobwa beza baravuga ati: "Njye narizi, ningera imbere y'umwami nzambara mini, nibwo azanyemera." Undi ati: "Njye ningera imbere y'umwami nzaba ndi muri V8." Undi ati: "Nanjye nzagenda na Vigo." Undi ati: "Nanjye nzambara." Buri muntu wese atangira kwikoraho, abandi bajya kugura amarangi bazisiga kugira ngo bace imbere y'umwami. Esiteri we yari hehe? Mu ishyamba, kuko ntiyarazwi. Aleluya. Amen. Ariko yagendanaga indirimbo ivuga ngo: "Ubwo umwami Imana azantabara, Nicyo gituma nicyo gituma ntamwara." Abirutuye neza ngo igiterane kimaze kuba, bari abakobwa ibihumbi n'ibihumbi, ngo uwa mbere hanyuze umwami ati: "Uyu nguyu niyihute, ntabwo bishoboka." Barinda bagera kuri bya bihumbi, nta mukobwa n'umwe umwami yishimiye. Bareba bati: "Bishoboka bite muri aba bakobwa bose ko umwami abuzemo umukobwa n'umwe akunda?" Aleluya. Amen. Bishoboka bite ko umwami abuze umukobwa akunda muri aba bakobwa bose? Umwami aritegereza, aravuga ngo: "Ndategetse, musubire mu mpinga z'imisozi za hehe? Z'iwanyu." Nawe umwami ategeka uyu munsi. Haleluya. Turi muri aya materaniro, Imana itegeke ku kibazo cyawe, Imana itegeke Amen. kwita siyene tayasire mu deni ryawe, Imana itegeke. Ariko Mana nyir'ibihe, kutabyara umaranye nabyo igihe, Amen. Imana ikoresha itegeko. Mvugira ngo amen. Amen. Harangira aravuga ngo: "Yemwe bayobozi, musubira mu mpinga z'imisozi z'iwanyu, mujye gushaka abakobwa basigaye." Bamaze kwira basanga nta mukobwa wasigaye. Basanga na Esiteri utazi gukaraba, utazi kwambara, mbese ni wa wundi w'irodobari. Undi aravuga ati: "Se tumujyane sigara dukoze isoni?" Undi ati: "Kanjye kumugurira udukweto." Undi ati: "Uko ndi kose kuramaze." Aleluya. Ati: "Uko ndi kurampagije nuko Imana inyemera." Undi ati: "Se tumuzanire amazi akarabe?" Undi ati: "Niyo ntakaraba, Imana ipfa kuba yanyemeye." Ni ukuri. Neza ngo aba bagabo basubiye iwabo, bageze ku ishamba, kuko usubiye inyuma gakeya, Morodekayi yabwiye Esiteri, amubwira ati: "Mva rero mwana wa mama, abandi dore baragiye, kandi ntiwigeze utumirwa muri iki giterane. Ubwo abandi bagiye, ugenda inyuma ubakurikiye." Hari nyirabanga, ariko password y'ibyo byose, amen, Amen. Barenga urahinguka. Yego, haleluya. Barenga uragira gute? Urahinguka. Arangije aramubwira ngo ubwo urabona bagiye kwicara mu VIP, mu matente y'iwabo, wowe ujye mu gashyamba kari haruguru y'imVIP yabo, Usenge. ujye gusenga Imana, Hallelujah. ujye kubaza amakuru y'ijuru, ujye kumva icyo umwami agushaka. Ageze muri ka gashyamba, Imana irababwira ngo igihe cyo kugutabara kigize gute? Kirageze. Abandi bakora ibyo barakora, undi ari mu ishyamba. Abandi basubiye mu mpinga z'imisozi z'iwabo, basanga igihuru kiri kwaka, igihuru kiri gufashwa. Bagira amatsiko yo kujya kureba iri kubera hehe muri rya shamba. Bagezemo, basanga ni kagakobwa k'Irodobari. Yo. Aleluya. Amen. Bamwe barasigana, ariko umwami aravuga ngo: "Ndategetse, umukobwa usigaye nimukire gute? Nimumuzane." Mpuzane nawe. Biratubwira neza ngo Esiteri akimara kuva mu ishamba, umwami akimukubita amaso atangira kozera umwuka. Hallelujah. Aleluya. Amen. Akimukubita amaso, tasi eneta ya sirezo gredo sase, atangira kuzura umwuka. Kubera iki? Ntiyakanzwe n'amashuri, ntiyakanzwe n'abari bambaye neza, ntiyakanzwe n'abari bashe n'imodoka, ahubwo yari yitaye ku mutima ugize gute? Umenetse. Hari ukuntu tujya tugira abarekarama ku buzima bwacu. Ritubwira neza ngo umwami yatangiye kuzura umwuka, asanganira Esiteri. Abandi bati: "Bishoboka biti ko umwami yasanganira Juliyene? Bishoboka biti ko Esiteri yaba umugore w'umwami?" Ah. Hari abajya kurekarama ku buzima bwawe, impamvu washatse bikemera. Hari abajya kurekarama ku buzima bwawe, impamvu wubatse bikemera. Ariko njyewe muri iyi mitsi kubwira Imana ngo Hallelujah. umuntu wese uzi ko yamfasheho ijambo, akavuga ko nzubaka aruko atagihari, apfe nubake. Apfe. Umuntu wese uzi ko yamfasheho ijambo, akavuga ko nzaheka atagihari, apfe mpeke. Apfe. Umuntu wese uzi ko yamfasheho ijambo, akavuga atasi enetaya, akavuga ko uziga ari uko atagihari, apfe wige. Ni ukuri. Abandi bati: "Bishoboka biti ko Esiteri yaba umugore w'umwami?" Umwami arangiza arabitegereza, arangira avuga ngo: "Ndategetse, mugende ibwami." Mbese bajya kuza bya bindi byose babonaga bitakwiriye Esiteri. "Mugende ibwami, mumuzanire inkweto zimukwiriye. Mugende ibwami, muzane imyambaro y'ibwami. Nimurangiza mumutambagize, muririmbe ngo dore uko umwami, uwo umwami agira gute? Akunda kubaha." Mvugira ngo amen. Amen. Aleluya. Amen. Bave mu nzira dutabarwe. Bave mu nzira ducuruze byemere. Bave mu nzira tubyare nk'abandi. So, ubu urabyumvise? Ndabyumvise, bavemo dutabarwe. Ngo runaka, ngo uvuka kwa runaka, ngo azava mu ikode ari uko ntakiri muri ubu buzima, apfemve mu ikode. Aleluya. Amen. Ati runaka wo kwa runaka azahanura byemera ari uko ntakiri kuri iyi si, apfe mpanure. Mvugira ngo amen. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya, haleluya. Amen. Turi gusenga, bagiye kuva mu nzira, abagufasha ijambo bagiye kuva mu nzira, Imana igupfuka igipfuko kingana n'igikomere wakomeretse. Amen. So urabyumvise? Ndabyumvise, Imana impfuka igipfuko kingana n'igikomere. Nari mvuze ngo bagiye gupfa kugira ngo dutabarwe, Imana igupfuka igipfuko kingana n'igikomere wakomeretse. Ni ukuri. So urabyumvise? Ndabyumvise we. Nimba waragize ibibazo 80, Imana iguhe n'ibisubizo mirongo ingahe? 80. Ko twamaze kumenya ko iyo umuntu agize igikomere ajya kwa muganga, bakabanza bareba igikomere afite uko kigize gute, kingana. Iyo amaze gusuzuma igikomere, ajya gushaka igipfuko kingana n'igikomere yakomeretse. Amen. Amen. Niyo mpamvu nsoje mbabwira ngo Imana y'amahoro ibapfuka igipfuko kingana n'igikomere wakomeretse. Wa mugabo we, ntabwo nzi ngo wakomeretse bingana gute, ntabwo nzi ngo biri ku rugero bingana gute, ariko turi gusenga muri aya materaniro, Imana igupfuka igipfuko kingana n'igihe umaze ubabaye. Wa mubyeyi we, birashoboka ko umaze igihe kirekire ushakisha ariko ntibikunde, umaze igihe kirekire uri mu butayu bwo kutabyara, ariko ijambo rikomeye, Imana igupfuka igipfuko kingana nk'igikomere wakomeretse. Uko yatambagije Esiteri, ariko nawe bagutambagiza. Mvugira ngo amen. Amen. Esiteri bamutambagije, hari ababyemera, hari n'abatabyemera. Nanone iyi Mana ikoresheje itegeko. Baza batabyemera, ariko bakaza. Ni ukuri. Aleluya. Amen. Si urabyumvise? Ndabyumvise. Baza batabyemera, ariko bakagira gute? Bakaza. Bakaza. Bagutabara batabyemera, ariko bakagira gute? Bakagutabara. Imana ikoresha itegeko ku buzima bwawe. Imana ikoresha itegeko mu kazi urimo. Imana ikoresha itegeko ku burwayi bwigize karande. Imana ikoresha itegeko ku ideni ryanze kukumvira. Imana ikoresha itegeko kuri préavis y'ubukode umazemo igihe, aho kugira nari mvuze ngo bataraguha préavis, nawe agira iduha préavis turi gusenga. Nimba ari ubutayu, uvuge ngo amanegeka nyahaye préavis. Ni ukuri. Nimba ari ubukode, ubuhe préavis. Nimba ari uguteretwa bikanga, bihe préavis, uvuge ngo nkingiye. Haleluya! Nkingiye ko Imana itabara itarebye ku miryango. Icangiro ngihaye préavis, mu mwaka uzaza nzatabarwa. Ni ukuri. Aleluya! Ko yaravuze ngo nitwizera, tuyisabe icyo dushaka, tuzagira gute? Tuzazihabwa. Yagize ngo nitwizera, uwo tuzaturaho umugisha azagira gute? Azawuhabwa. Hanyuma Imana y'amahoro idakiranirwa iri kumwe nawe, iri kumwe nanjye. Tugire ibyo duha préavis muri iki kiganiro, tugire ibyo duha préavis, hanyuma Imana ikoresha itegeko, Imana itugirire neza. Amen. Ndumva ndi gusoza. Ni ukuri. Amen. Waba udukurikiye ufite ibintu bizakubase, waba udukurikiye ubuzima bw'amanegeka bwarakuzengereje, ariko uyu munsi turi gusenga, gendera mu ijambo rivuga ngo mbese iyo atabaye Esiteri kamukura ku kidendezi yari amaze igihe kirekire, mbese Esiteri yari ameze nk'uyu muntu wari umaze ku irembo imyaka 38, ariko Imana imutabara ntakirenzeho, aba umugore w'umwami. Ese iyo yamugiriye neza, nta n'ababyeyi yari afite, nta n'itangiriro yari afite, yabura ite kukugirira neza nawe ugihari? Imana itugirire neza. Nubwo yagize abajya kureka aramati, bimeze bite? Birashoboka ko nawe ubafite babonaga udakwiriye kubona akazi. Birashoboka ko nawe ubafite babonaga udakwiriye kubyara. Birashoboka ko ufite nawe ababonaga udakwiriye ubucuruzi. Birashoboka ko ufite abarekarama impamvu washatse umugabo runaka, ariko nta gitungura umugambi w'Imana. Ni ukuri. Aleluya. Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Watwemerera ugatanga nimero? Nabyemera, kuko nta soni bintera. Yego, ubwo ngo uzagukenera azaguhamagare, mufatanye gusenga, amavuta Imana yaguhaye nawe uyamusigeho. Ni ukumusiga cyane? Ni ukumuhaho. Ni ukumuhaho. Buriya sinamaho nka kangahe? Mbo ntacyo Elisa. Ariko biraterwa n'uko anyitwayeho. Yes. Elisa yasabye umwitero wa Eliya. Nuko Nawe rero bigenda. ushobora no kumurambikaho ikiganza, byo byonyine, nkurikije impano Imana Password ni yaguhaye. ukwizera. Kwizera no kwihana. Yes. Ukamuramburaho ikiganza, ugategeka ibyo akeneye Ugategeka. bigasubizwa mu izina rya Yesu. Ubu ngubu muri iyi minsi ndi gukoresha ijambo rivuga ngo tumaze igihe kirekire Imana itubwira ngo nza kugirira neza. Neza. Muri iyi minsi, Julienne, ndi mu gihe cyangwa se ijambo mfite muri iyi minsi, tumaze igihe kirekire turi muri nza, ariko nikure muri nza ishyire muri ndakoze. Umaze umwaka igushyira muri nza, ariko kubera ko ibihe byahindutse, tukamara kumenya ko na plaque z'ibinyabiziga zihinduka, natwe twahinduye plaque. Ni ukuri. Dukeneye ndakoze. Nimero ya Julienne ni 0782455197. Nyisubiremo, ni 0782455197. Imana y'amahoro ibahe.